cyo ngari na hano ndebe je gusanga sinaguta sinabirota je nkuzeniye urugwiro rumwe rugondi ntiminzenze je nkuzeniye urukundo ngaho kundo kwiza umutima munda seruka nubwemo nkuwashitse umbwire ko nkunda nkubwire nti nange unkabakaba hose nakwishyura nange duseke dusagambe twizihirwe mukundwa sinkurondogoza nkuruze iyo ndoro ndebe kurusha menshi ntacyo ntekereza hinkinze henga nkubwire ibyimbwiye noneho ni nkosumbwire dore ngo nkunda birenze amazina yise ngo mu mutima wawe nijye mutware ngo amajoro yose ya marundota uguhe kusanga inzozi ari jyewe tega amatwi nanjye ubuhamya bwanjye amanywa yose ya marumbase kuva nkubonye kugeza n'ubu inzozi zimpoye mukundwa ndota iteka turi mu mirambi turiho turambagira nk'inyambo maze imisozi y'isi yose tukayambuka mu runana amabanga yayo yose atubereye ubusitani imbuto zera ku biti byayo zitwicira nshuti mukundwa ngo uriho wiriza nk'uruhinja nanjye ngo hato dushye umugongo tugamije kwikiriza ubuhuha mwana wa mama ubukwe wikonja uruhingenzi kuba gukunze ukomera homba ndi ibyo nkoraho njya njya udahari ntareme byatunga byati cyangwa bikaba amazi nako byabiha bikabibamba kuko bisumba magana menshi undutira byose bibaho ku isi unsumbira kenshi diamafeza unsumbira urungano n'umuryango ndetse usumba na mama wambyaye dore niwe tare ntungira mukundwa rwose uzababara ntacyumva nzagukunda urukundo rusinde nzakuririmbira amanywa yire nzagutaka amajoro atane nzagutaka ibirezi hose nzaguhimba imivugo myinshi urutare nzarwagura tube benshi urutare nzarwasa tubone ntaho nzagukamira ukundo ukebwe n'itoto nzakwambika we ruse n'uruyange uzata muri nzo burenza bintu uzakunda ukundwe bishyire kera maze ubone neza kutibeshye amasezerano aracyaza ariko sinona ihangane aka kari gato nkubwiye ngira ngo unyoterwe n'imitoma ejo utazumva hanze yuko mpanga kandi utaranyuva mu nganzo byongeye kandi n'uruhinda impapuro mbunga nahabaho iki gonda ngusomere unyumve tuve mu bintu byo guta umwanya zibura amatwi yabanjye mbere ya byose terura amaso kuko kuyaterekaho wazaba ubikora n'ejo mwana wa mabukwe ndababwa ni niyo mpamvu mpinduye injyana rero sinkakurata ubutesi utazi ngugire ngahari nyobi iby'ubu nawe uri umukobwa nka nyirantuza nakuri umugore nk'abandi kuko uyu minsi ba itatu tubana mwana wa mabukwe ndababwa jye sinkuzi neza sinakubyaye kuko jye nkuzi ukuzi ukureshya ibyo kunkunda ibyo ni ibyawe niba unambeshya birakureba sinanababara ko ari ibyo n'ibitari ibyo wabibasha mwana wa mabukwe ndababwa sinkubwira ko nkunda mbikora nanjye gusa urukundo ni ikirara kandi ni ikinyoma mu bindi dore derire akundaga samusoni samusoni amukunda bibiti byacu gusa birangira mwigabiye abishi simvuze rwose ko ari rwo rwawe ariko rwawe rwo simbizi kuko urukundo rugira yarwo rukanitahira ahatarebwa kandi akari mu nda y'ingoma iteka kaba ari ibanga ry'uwayibambye mwana wa mabukwe ndababwa derire wakiruhuka tumwuse turebe ibyacu tuzi twembi ibyo twe twigire tutumva niko ye siwe twambaranye dukeye tukagera uruziga na rusine umuvandimwe kuva kera inshuti rukumbi nakuze ndeba tukamushyingira nyirabera baberanye tubireba banakundana by'ikirenga kururukuru rirenduka basumbanya n'ibimyira umutaka kumuzi yakuze ureba ko ngo se na sekuru ari abagabo ari za mfura zagumije akabanga ngo umubari wasanze ari nyampinga ndabaza ibyo ntibyavuye mu kanwa kawe reba ruzigana nawe simbwa yiwe y'amagufa ibigango se nigeze namuyinga imico myiza siwe nyikesha imivugo mpimba siwe wantoje nta mucishije ya nyamunsi ngo agira ngo akunda agabane isambu sokuri w'umusore usukuma maze ugaruke twicare twihembe kuko twamwubakiye ibirambo mwana wa mabukwe ndababwa aho wasanga ejo mu gitondo ibi byo gutongana tubirenze twembi dutoteje urukiko kandi tweguye amakaramu twasezeye gusinya gatanya urashaka ingero se kandi aho nyumvira ibya rwa rukundo rusa n'isimbi ruzira izuba rya rukanga rukaba amazi ubu utazasubirana ukundi simvuze rwose ko ari rwo rwawe ariko rwawe rw'usimbizi mwana wa mabukwe ndababwa jye sinkwanga naragukoye nkuko nkukunze ntariho impamyi nkukiza kwitwa nkuri nk'abandi ndabara abajyanwa n'umugoroba bakajya kubaka amago bwije bikaba ubukwe bwiza buzira intango nta majyambere nta nkwano nta n'inkurikizi yindi ababyeyi babiza abaturanyi barora naragutsindiye n'ibyo bizwi ubu uri uwanjye kugeza unyanze cyangwa nkwanze nanjye reka ne kwigorora ngo ndenze.
waboneje mu gitondo mu bagore b'inarije kiyago ngabandi bashatse barasuhutse ugaruka usanga isoko rifungura ruza kandi mbura kavuro ko kukubuza kwibonera abaganje mbese warampaze ukabura hunta imbere yawe nsa n'agatumbi hari igihe witwa shaha uyu munsi mwana wa mama uko ndababwa niba uzampeka mpamye umugongo sigaho kuntegeza urume hasi ntuza kari kwitaba ibitutsi ibibyiniriro byibagirwa ikigendwa ejo utazanshuti ijoro rishigishe maze nkashumarirwa nk'abajeyi n'umuhisi wese ntacyanwenge kuko nkirizwa n'ibyo yagize amazi mwana wa mama uko ndababwa ubu wabona imirimo yanjye nimvure ngoka ngo tudasonza ejo bizakubera ubusa nk'umwuka ukabona ndimbwa ibyo nkora byose imirimo yanjye ikaba amanyembwa maze abana bacu b'amacumu ukabona batava ku kabuga nkanjye ubwo ukabatoza uko bansinda ejo ngo ntitwe se bakamwara urashaka ingero se kandi data buke mubwira ubwaza butanjye sinamumenye mu ijoro ry'umuhuro nabwo igihe nkamwumva avugwa n'abandi ariko data buke wambwiye niwe muze ntabwo nyawe se ko muzi ninkwita mwana wa mabukwe ujye ubyitaba uzi n'impamvu bananga kukwitura data bukudakunda ntakurarengana nshuti nziza wakuze nawe ari kubisanga ariko nanjye nditeguye ntibizantungura kuko mbizi yego ndakunda nkakundwa ariko nkongera nkanahandwa mwana wa mabukwe ndababwa rero sinabona amabi nkayo maze ngo nkwize amabuno hasi ibyo nibyo bagumiwe n'incako nkari kuba babishatse mwana wa mabukwe ndababwa wabona untengushye ntabikeka buri gasozi nihitiyeho ngenda bose bakanseka inkwenene ngo dore umugabo wa mugore w'indaya umwe wikwije abagabo bino umusohokana iteka na Sibomana n'irya sibo ryose ry'abaririmbyi abazore bazongo b'imitego ndetse na ba Bedinego bose abo ngo sinshorekeze bizwi kurya ngatunga n'abapfubuzi ngo niko abakungukazi bagenza sindagura sindoga singutega iminsi inshuti mukundwa sindagutonganya urumwere ariko kandi reka nkubwire bese ntiwasabye kukubwira kejo mu gitondo uzu kazifuhe buri message nsomye nkubwire buri ruzinduko nkozo ngenze niba telefona ngo mvuze cyane cyangwa mbibike mbiguhe wumve ibitabaye ibyo ufata ishoko kunyibutse Debora na Bera kera wikoze hirya ugaruke hino zano norinuze nemerinuze ne nabandi urahonga ukaze umutuntu utongana utunekwe umunsi w'umwaka ugasuka nguko umunsi rirenze ntarinjira mu nzu mbaye naho ese nayo inzira ibaye inshuti yanshishije kuri bare bimbere icyaha umusozi wose untuke cyane umpindura ibyatsi uyoboza habe inzaratsi hose maze ibya rwa rukundo turimo none habe n'inkovu yarwo ngo yasaka ngaho ndenganya ngo ndabeshya mwana wa mabukwe ndababwa kandi rwose njye mfite impamvu hakuze ukuntu bujye nkureba nduzi uri mwiza cyane w'iby'ikirenga nduzi usumba mu minsi w'isi ntawe muraso kuva isi bumbwe urukundo nimpumye ndakubwiye ntange rwamumye ndabibonye uko nkureba uko ari kuteye waba urenze iby'ikirenga waba waranditswe na Guinness warabiherewe na Nobel none naho bintiyakubonye rero urukundo ngufasha umbeshya mbabarira umumpe by'ukuri kwari muzane neza umazemo zumu maze murebe by'ukuri kwari ndekere kurota ku manywa nkaya mwana wa mabukwe ndababwa gusa icyiza cyanjye simpisha ikibi mbonye nkigaya bwangu ku cyiza cyose nacyo ndashima njye mbagira ngo twicare tujye inama udakora ibyo ngo nkore ibyanjye ahubwo twubahane tubane tunajye inama nshuti tubana rero sinkubwira ibi ngubu ukundi kuko kwizera mbikora cyane none guteka nkarya ntakenga ukaba umfumba atari gatanu ugacya nkifitiye ubugingo yego urankunda nanjye nuko ibiriho none nibyo jye ndeba ibyo ubukeye bibarabejo nkunda ngo ukunde bishyire kera nkunda unyubahire uko nteye ngira inama aho nkoze nabi nanjye nkundire nkore nk'uko buki iteka mu rugo rwacu icinyire yica rikomere ica igicumbi cogoza ibihita mu rugo urukundo tube imbonera mwana wa mabukwe ndavuze zirikana kandi uvuzwa aha wirirwe uhirwa umunsi wose reka njye guhiga umutsima hanze Bahati Innocent.